gukurikirana ikiganiro twagombaga kumva ejo ariko ntibyadushobokeye kubera imvura yabaye nyinshi, none ubu turabisubukuye. Ugiye kutuganirira akatubwira iby'uyu munsi, akatubwira n'umubyeyi Bikira Mariya udukunda kandi natwe dukunda, nicyo kitugenza. Ni Padiri Faustin Nyombayire, ni umusaserdoti wo muri diyosezi ya Byumba, benshi bazi muri kaminuza ya Butabu ndetse no mu ndirimbo zimwe na zimwe zihimbaza umubyeyi Bikira Mariya. Ndagira ngo rero bidatinze aze atuganire. Mwaramutseho kandi muraho. Kristu Yesu akuzwe. Kristu Yesu akuzwe. Ku itariki 28 Ugushyingo umwaka w'igihumbi kimwe 1981 hano i Kibeho, umubyeyi yabonekeye umwana witwa Alphonsine Mureke, amwibwira agira ati ndi nyina wa Jambo. Nyuma yaje gusobanura ubwe ko ari umubyeyi w'Imana. Icyo gihe Alphonsine yewe na bagenzi be, uwo mubyeyi yaje kubonekera nyuma, Natalia na Marie Claire, ntabwo bigeze bibaza kuri iryo zina nyina wa Jambo. Yewe n'abazaga i Kibeho icyo gihe, nanjye ndimo kuko nari umufaratiri mu Nyakibanda. Ndibuka muri 1982 tunyagirirwa ahangaha, ariko tukanyagirwa twishimye, imvura yagabanyuka tukababara. Ari byo ntawigeze yibaza ngo kuki uwo mubyeyi wabonekeye bariya bana yiyise nako yifuza agira ati ndi nyina wa Jambo. Bavandimwe, ntabwo ngira ngo twibaze nyina wa Jambo uwo ari we. Ndagira ngo dukomeze tumwakire uko yakomeje kutubwira no kutubwira Jambo mu myaka yose yamaze abonekera b'abana tuzi Kiliziya yemeje, kandi n'ibyo yakomeje kutwongorera kuko tuje aha. Burya nta n'umwe ugenda uko yaje. Umubyeyi n'Imana ubwayo bafite uko bagenda batwiyereka, batwongorera, baduhindura, kenshi tutanabibona. Umubyeyi ntabwo yagize ati ndi nyina wa Yesu, yagize ati ndi nyina w'umucunguzi cyangwa nyina w'umukiza. Ntiyivuze ngo agira ati ndi ubutasama mu cyaha nk'uko yavuze Ruruti, cyangwa ati ndi umubikira w'abakene nk'uko yavuze Ibane. Yaravuze ati ndi nyina wa Jambo. Kuba yaravuze atyo rero hari igisobanuro n'ubutumwa bwihariye mu kumumenya uwe no kumenya Jambo abereye umubyeyi. Kuvuga atyo nyina wa Jambo hari n'icyo bitumenyesha mu buryo bw'ubwe Bikira Mariya yabaniye Yesu Kristo nka Jambo w'Imana, ariko cyane cyane bikagira umwihariko kuri Kibeho mu Rwanda, aho yabonekeye nka nyina wa Jambo nyine,
no ku bafite isano kuri Kibeho bose, abanyarwanda mbere na mbere, ariko n'abandi bose bafite isano kuri Kibeho, kuko ataje ari twe aziye twenyine. Muribuka ya ndirimbo mumaze gufatanya n'umuhanzi wayo kuririmba Kizito, nyina wa Jambo uri zuba, mukomeze. Muzakanguke ejo hasi. Nagira ngo rero kuri aka kanya tuzirikane ingingo eshatu gusa mu magambo avunaguye nabo. Iya mbere ni Jambo wigize umuntu akabyarwa na Bikira Mariya, ninde? Ingingo ya kabiri, Bikira Mariya ubwe yabaniye ate Yesu mu buzima bwe hano ku isi, yabaniye ate Yesu nka Jambo w'Imana wigize umuntu mu nda ye. Ingingo ya gatatu, nyina wa Jambo ikibeho mu Rwanda n'ikibeho kubera isi yose, araduha butumwa ki bw'umwihariko. Jambo w'Imana ntabwo ari indi nyito ya Yesu cyangwa irindi zina rye, nk'uko ari umucunguzi, umukiza, umwana w'umuntu n'andi mazina. Ahubwo kuvuga ko Yesu ari Jambo ni ukumuvuga uko yakabaye nk'umwana w'Imana Data bitagira intangiriro, uko abanye n'Imana Se wabaye Data muri we, ubumwe bwe n'Imana Data na Roho Mutagatifu, n'uko atubaniye twebwe abantu, icyo atubereye cyo twebwe n'ibindi biremwa mu mugambi w'Imana, kuturema, kudukiza no mu kuvugurura byose muri Yesu Kristo Jambo wayo ibyiyerekezaho. Jambo ni Yesu Kristo umwana w'Imana muri kamere ye, mu isano ivuga ubumwe bwe n'Imana Data na Roho Mutagatifu, uko buri wese ari umupersona ukwe, banyuranye ariko badatandukanye, kuko ari Imana imwe. Kuvuga Yesu Kristo Jambo w'Imana ni ukuvuga umwana w'Imana mu bubasha asangiye n'Imana Data, Imana irema, Imana ikiza, Imana ivugurura byose mu rukundo, tukamuvuga no mu isano dufitanye twebwe abantu. Izina Jambo ryariho na mbere y'uko Imana yerura ikagaragaza wa mugambi yari ifite wo kudukunda ikatwimariramo muri Jambo nyine. Abayisiraheli bari bafite uko bumva Imana, uko yagiye ibarera igirana nabo amasezerano, bakayatatira ikayavugurura, ikabatumaho abahanuzi kugeza ubwo ibasezeranyije umukiza, bivuga uwasizwe amavuta nayo ubwayo muri Roho wayo. Ubundi kera hasigwaga abami, abasaseridoti na bamwe mu bahanuzi, wakazaza ari umwami, umusaseridoti n'umuhanuzi ariko usumba babayeho bose. Usibye Abayisiraheli ariko hari n'abandi bantu, kuko umuntu aho ari hose wenda mu buryo bwo guhuzaburirwa, ariko abashaka Imana kuko twese yaturemye twishushanyije.
hari rero nk'abahanga cyane cyane Abagiriki bakoresheje ubwenge bwa muntu no gushishoza no kwitegereza ibiriho, bumvaga ko byose hari aho bituruka kandi bigana ku Mana imwe itagira intangiriro. Bakumva kandi ko uwaremye byose atabisobanya ahubwo abiha amerekezo, hari ububasha afite n'umubonezo yashatse nyine guha ibyo yaremye. Nibwo bavugaga bakoresha ijambo logos. Bivuga ubundi ijambo rivuzwe rifite icyo risobanura, ijambo risobanura ikiriho n'amerekezo yacu. Muri byinshi twiga hari nk'akajambo gakunze guheruka amwe mu magambo avuga ibyigwa nyine bivuze ngo teoloji, biyoloji, bityo biyoloji ava kuri logos, bivuga ijambo rifite igisobanuro. Bidatinze rero abakurambere bacu muri Kiliziya, ndetse mbereye no ku mwanditsi w'ivanjiri Yohani Mutagatifu, agaragaza ko logos noneho n'inyuguti nkuru, iryo jambo rizingiyemo iby'Imana yaremye byose, igisobanuro cyabyo n'amerekezo yabyo, atari irindi ahubwo ari ijambo w'Imana. Yohani nanone iyo dusomye ivanjiri ye mu mutwe wa mbere mu ntangiriro, abivuga mu buryo bw'uwabyeretswe, abivuga mu buryo koko bw'uwarambitse umusaya we ku mutima wa jambo w'Imana. Ndetse nk'uko Mutagatifu Clement abivuga, Yohana abivuga nk'uwarungurutse mu mutima wa Yesu igihe wari umaze gukinguzwa icumu n'umusirikare w'umuromani. Abo bahanga ba Kiliziya, abakurambere bacu mu kwemera, bakomeje gusesengura iyo nyito ngo ijambo, bagaragaza ko ari Yesu. Uwabanje nk'uko nabivuze ni Mutagatifu Clement, hakurikiraho undi muhanga wa Kiliziya witwa Origene, hakurikiraho undi mutagatifu w'umwepiskopi Mutagatifu Athanase. Abo bose icyo bari bahuriyeho nuko aho babarizwaga ari mu murwa witwa Alexandria. Ese Alexandria ni mu kihe gihugu? Ariko musubize, ni mu kihe gihugu ababizi? Ni mu Misiri. Misiri ni kuwuhe mugabane w'isi? Misiri ni kuwuhe mugabane w'isi? Na Afurika. Bo ndimo kuvuga ko iwacu muri Afurika ariho mu by'ukuri hambere hasesenguriwe kandi hakagaragazwa ko jambo, igisobanuro cy'iby'Imana yaremye, izingiro ryabyo n'amerekezo yabyo ari Yesu Kristo. Ni kenshi rero bavandimwe twikerensa, hari n'igihe tugira ngo inkuru nziza ya Yesu Kristo jambo w'Imana, yego twayizaniwe bwa mbere n'abaturutse mu mugabane w'Uburayi. Ese mwagize ngo Uburayi niho inkuru nziza ya Yesu Kristo yabanje? Ndetse tutaragera no ku nkuru nziza ya Yesu Kristo, Pasika ya mbere, Pasika y'ifatizo nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Intangiriro, yabereye mu kihe gihugu? Ni mu Misiri, ni muri Afurika. Ese Yesu yageze muri Afurika bwa mbere ryari? Ni igihe abamisiyonari b'i Burayi bari bamuzanye.
reka da inkuru nziza ya Yesu Kristo twahuye nayo tuyizaniwe na Yesu Kristo ubwe kuko akiri uruhinja yageze muri Afurika, i Burayi bamugejejeyo yarazutse. Reka tugaruke kuri ya nyito y'ukuri jambo w'Imana Yesu Kristo. Ntabwo mbisesengura cyane, hari ahandi turi bubyumve neza. Mu ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 18, navugamo ibintu bitatu gusa kuri jambo w'Imana. Jambo w'Imana nk'uko nabivuze ni Yesu Kristo muri kamere ye, mu isano afitanye n'Imana, noneho no mu butumwa bwe mu isano afitanye natwe abantu. Aho mu ntangiriro y'ivanjiri ya Yohani tubwira ko jambo yakozeho yabanaga n'Imana kandi ari we Imana yaremesheje byose. Imana yaremye byose ikoresheje iki? N'ubundi yakoreshaga ijambo, iti nihabeho urumuri, rugahita rubaho, iti nihabeho isi, igahita ibaho. Mumbabarire, hari indirimbo tujya turirimba kubera aho yahimbiwe amagambo yabo ajya gusa na yacu, tukavuga ibintu uko bitari kandi murayizi. Haleluya, ngaho nimumfashe. Haleluya, nimukuze mwese Imana, nimukuze mwese izina ry'Imana, nimukuze mwese izina ry'Imana, yakuze rimwe byose rukajyaniraho. Iyo ndirimbo rero yahimbwe n'umupadiri w'umuzungu witwaga Decret, yayihimbiye i Burundi, avuga ko Imana yavuze ijambo rimwe byose bigahita bibaho. Mu Kirundi byose bigaca bibaho. Twe rero iyo tuvuze ngo byose bugacya bibaho, ni ukuvuga ngo iravuga bikazabeho, bugacya bibaho, sibyo? Byose bigaca bibaho. Twajya wenda tuvuga tuti byose bigahita bibaho. Imana iyivuze bihita bibaho. Ijambo ryayo niryo yaremesheje, ni ijambo wayo. Muri iyi vanjiri batubwira nanone ko jambo ari urumuri rumurikira abantu. Iyo tugiye gusoma uko Imana yaremye ibintu mu gitabo cy'Intangiriro, icyo yabanje n'urumuri. Mbere yo kurema nihabeho urumuri rutandukanye rugaragaza ibintu, atari urumuri nta mabara agaragara, nta masura aba. Yesu rero jambo niwe rumuri. Ikindi nuko jambo aruta kure abahanuzi babayeho bose, kuko muri iyi vanjiri abona barangiza batubwira ko abakiriye jambo yabahaye kuba abana b'Imana. Abamwakiriye ariko batamwiteranya n'abatari we, dore ko akenshi natwe Imana itubwiye tumera nka wa mwana bereka ukwezi wakirebera urutoki gusa. Bakongera bakatubwira ko amategeko yazanywe na Musa, ariko ineza n'ukuri bikazanwa na jambo, kuko we yabanaga n'Imana kandi yarebanye n'Imana, nta wundi bigeze abona Imana. Musa we batubwira ko Imana yamwiyeretse, ariko ngo ikamwereka umugongo. Ngo Musa yabonye umugongo w'Imana, nimumbaza uko usa njye sinari mpari. Cyokora byanditse mu gitabo cy'Iyimuka Misiri umutwe wa 33, muzabyisomere neza.
jambo rero n'umwana w'Imana muri kamere ye asangiye na se mu bubasha bw'uvuga rya jambo nyine no mu mugambi Imana isanzwe dufitiye wo kudukiza, wo kutwiyerekezaho twese. Ingingo ya kabiri, nyina wa jambo Bikira Mariya yabaniye ate Yesu nka jambo koko wigize umuntu akamubyara. Umwanya si muremure ariko ndagira ngo mvuge ahantu hatatu mu buzima bwa Yesu akiri ku isi uko umubyeyi we yamubaniye nka jambo w'Imana. Ahambere dusoma mu ivanjiri yanditswe na Luka umutwe wa 26 kugeza ku 38, ubwo Bikira Mariya yamenyeshwaga ko agiye azabyara umwana w'Imana. Marayika ngo yaraje aramusuhuza ati shime wuzuye inema, Nyagasani ari kumwe nawe. Bikira Mariya ngo arikanga yibaza icyo ndamutse ivuga. Imana yije mu buzima bwacu turikanga. Imana ntisanzwe. Icyakanze Bikira Mariya ni indamutso koko marayika yakoresheje. Abanyaroma bari bafite uko baramukanya, Abagereki bari icyo gihe bafite uko baramukanya, kandi icyo gihe bose muri Isiraheli bari bahari, n'Abanyayisiraheli bari bafite uko baramukanya. Abagereki baramukanyaga ngo hoti kainon, makuru ki. Abanyaroma bati ave, Abayisiraheli bati shalom, amahoro. We yaje avuga ibindi ati shime Imana iri kumwe nawe. Yikanze marayika ko kumusobanurira none harabihugura atugiye gusama byare, noneho Mariya arasobanutse. Ntabwo yahise yishimira iyo nkuru itangaje ibigiye kumubaho bitigeze biba handi. Ntabwo yahise yibwira ko abyumvise. Bavandimwe, ahangaha umubyeyi wacu batwigisha ko iyi Imana itubwiye iki dushakaho tutagakwiye guhita twibwira ko twabyumvise, ahubwo gufata akanya ko kuzirikana no gusiganuza muri wowe wacu. Bikira Mariya nawe ntabwo yabyanze, nta nubwo yavuze ati ndabyemeye, yaravuze ati bizashoboka bite. Ni ukuvuga ati mbwira uko bizashoboka, maze tugasobanukirwa. Iyi Imana itubwiye iki dushakaho tugapfa gutomera ngo twabyumvise, hari igihe tujya hatariho. Hari umuntu bavuze bo hambere ngo yitwaga Gahurihuri, rimwe na rimwe izina ni ryo muntu. Shebuja yaramubwiye ati Gahurihuri, ndati karama, ati nagira ngo ngutume, ateka ngende. Ndati ngutumye he? Ati koko. Ati nagira ngo ngutume i Buganza. Ati se ni Buganza, reka nihute. Ngutumye iki? Ati bambe koko reka menetse. Nagira ngo ujye kwa Senyabatera. Ati mbese nawe reka nihute none. Ngutumyeyo iki? Reka ngaruki. Kuri iyo dupfuye gutombera tutasigana, twumve hari igihe twitiranya ijwi ry'Imana wenda n'andi majwi. Umuhamagaro wacu bwite iyo tubanje kuwuzirikana no gusiganuza, tuwusangisha umugambi mugari w'Imana isanzwe ifitiye bose. Bikira Mariya niko yabigenje. Noneho marayika amaje kumusobanurira ati dore Roho Mutagatifu azaza, reba na mwene wa Elizabeti uko byagenze. Bikira Mariya yaravuze ati ndi umuja wa Nyagasani, byose bibe uko ubivuze, byose bigende mbese
mu buryo buhuje n'ijambo ryawe. Yumvise ko ari ijambo ry'Imana koko rirema, kandi koko muri icyo gihe yahise asama jambo w'Imana. Byose bibe uko bivuze. Ahandi Bikira Mariya twavuga ko yabaniye Yezu nka jambo, ni hahandi tuzi nanone mu ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza ku wa 10. Ni yavanjiri tubwira ubukwe bw'Ikana nuko byagenze. Bikira Mariya amaze kubona uko abantu bigiye kubagendekera, kuko aho ari adutanga kubona icyo tubuze burya. Ntabwo ari bene ubukwe babonye ko nta divayi bagifite, wenda bari mu munega batazi ko ikimwaro kigiye kubakora, ariko yabatanze kubibona, ndetse afata n'iya mbere mu kubibwira Yesu. Yesu tuzi ko yamubwiye ati ibyo tubigenze mudute ku isaha yanjye itaragera. Bikira Mariya ati icyababwira cyose mugikore. Jambo w'Imana nawe yavuze ijambo, icyo avuze gihita kiba. Babahereza bumvise ko Yesu uko yababwiye ariko babigenje. Noneho igihe kigeze ngo badahaye amazi bayashyira umuhereza w'ubukwe. Hari aho batubwira ngo yasomye kuri ya mazi yahindutse divayi atazi aho avuye, ngo badashye bo bari bazi aho avuye. Ese muzi impamvu? Nuko iyo we amenya aho avuye aba atarasomye. Za ntango zarimo amazi bagiye bakarabiramo baza mu bukwe ngo bihanagure ico bishushanya ko n'ibyaha babikarabiyemo. Yesu ntiyavuze ngo babanze bamena yarimo, ahubwo yaravuze ati mwuzuze mugeze ku rugaro ubundi mudahe. We rero yamenya ko yayandi badashye ntabwo aba yarasomyeho. Yohana avuga ngo ntiyaraza havuye ariko bo bari babizi, asomyeho aratangara. Buriya jambo w'Imana rero tumwemereye tugakora icyo avuze, ni n'amafuti twari twaragize iyo tuyamweretse, n'ahari amapfundo mu buzima bwacu aho iyo tuhamweretse hahinduka umukiro, hahinduka urukundo. Ubundi divayi isobanura urukundo n'ibyishimo, n'imitsikiro twagize iyo tumwemereye ngo bigende uko avuze, biduhindukiramo umukiro, urukundo n'ibyishimo. Aho naho Bikira Mariya twereka uko yabaniye Yesu nka jambo, nuko ashaka ko natwe tumubane. Aha gatatu ni hahandi munsi y'umusaraba. Ivanjiri hano umutwe wa 19 umurongo wa 25 kugeza ku wa 27. Ejo twarahazirikanye. Bikira Mariya yari ahagaze aho yumiwe atavuga, ariko urukundo rwamubashishije kuhahagarara. Kuba ari wowe nyina w'uwo bantu bose bagize Ruvumwa, ugatinyuka kuhahinduka, ukagira n'imbaraga zo kubasha guhagarara kw'ibikubite hasi, mu rukundo yashobozwaga no kumenya uwo bari kumwe uwo ari we. Yesu wamurebye na wa mwigishwa yakundaga ati mubyeyi dore umwana wawe, ati mwigishwa dore nyoko. Ni ijambo yavuze. Bikira Mariya ntaryo yongeyeho, ntacyo yasiganuje. Noneho yari yumvise, yari amaze kumva, yari azi ko iryo Yesu avuze kuko ari ijambo ry'Imana rihita rirema icyo rivuze. Iri jambo ngo dore umwana wawe, dore nyoko, muri théologie isobanura Bibiliya baravuga ngo c'est une parole performative.
ni ijambo rirema icyo rivuze, ntabwo ari kumwibutsa ngo uyu yari umwana wawe dore nakubwiraga ko ahari, ahubwo ni ukuvuga ngo kuva ubu uyu abaye. Kubw'iryo jambo kandi biba uko abivuze, ngo kuva ubwo uwo mwigishwa mu cyane. Mu by'ukuri nibwo kiliziya yari itangiye kubaho, ni umubyeyi w'Imana iwacu, kubw'ijambo rya jambo nyine, kubwa jambo. Kiliziya ibitangiye kuba bityo iyo umubyeyi w'Imana tumwakiriye iwacu, kuko icyari amavunane gihinduka intangiriro y'indi mibereho. Ni Kiliziya umubyeyi abereye umubyeyi koko, ni Kiliziya Bikira Mariya akomeyeho, kuko igizwe n'ingingo z'umwana we. Noneho aho nshaka gusoreza, nyina wa jambo hano Kibeho mu Rwanda no kuba hafite isano. Nyina wa jambo ubwo ni ubutumwa ki? Bikira Mariya yahisemo kudusura hano Kibeho mu Rwanda, azi isano y'umunyarwanda n'ijambo, azi ko umunyarwanda avuga ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana, azi ko umunyarwanda w'imfura avuga ijambo rizima, ijambo rifite insibo, ijambo ritari amahomvu. Amahomvu ni amagambo adafite ikirimo, ubundi impomvu ni cya giti cy'ikirangarira babazagamo imiheha kubera ko nta mutima gifite. Ijambo rifite insibo rinyuranye na yandi twumva ubu, umuntu akavuga akamara amasaha abiri avuga, abantu bati yavuze amagambo ariko twabuzemo ijambo. Umunyarwanda w'imfura azi ko ijambo rifite insibo kandi rishobora kurema, rishobora gukiza cyangwa rikica. Ijambo uvuze cyangwa ijambo uhoze wari kurivuga rishobora kwica cyangwa rigakiza. Bikira Mariya yaje ino atuzi, atuzaniye ijambo muri iyo myumvire y'ijambo dusanga. Bikira Mariya rero aza kudusura ati ndi nyina wa jambo. Ntiyaje yizanye ubwe ngo tumurebe tumushime ko ari mwiza, nubwo ari mwiza koko byihabonetse bisumba by'abaremwe bose, kuko Alphonsine na Natalia na Claire bamubonye. Bikira Mariya yaje atuzaniye umwana w'Imana wese uko yakabaye. Yaje kandi muri ya sana asanganywe n'umwana we jambo wigize umuntu mu nda ye. Wa mwana w'Imana ufite ububasha burema, bukiza, buvugurura, ariko wa mwana w'Imana n'ubundi nka nyina umubyeyi we asangwa afiteho ubuzare. Kuko icyo dukeneye, icyo twifuza kizima, iyo tukimunyujijeho, iyo ari we tukibwiye aragisohoza kandi natwe akakidusohozaho, iyo twemeye gukora icyo jambo atubwiye. Bikira Mariya rero yagira ati ndi nyina wa jambo, yaje atuzaniye ubuzima, ati murakabaho, mureke kubaho mutariho,
nk'uko jambo ari igisobanuro cy'Imana n'ibyo yakoze n'umugambi ifite. Nyina wa jambo yaje ashaka kutubwira ko ubuzima bwacu iyo tubwerekeje kuri jambo ubuzima bufite amerekezo, ubuzima bufite ishingiro, bufite ifato n'ifatizo. Bikira Mariya yaje atuzaniye kubaho kubwa jambo. Kubaho kubwa jambo ni ukwemera kuva mu mva dushyirwamo n'amagambo yica, mu mva dushyirwamo no kwirangara. Mu byo yavuze byinshi yatubwiye ko byihutirwa kwisubiraho tukicuza inzira z'ikigendo. Ubundi kwisubiraho ntawe ubishyira ejo. Iyo ukandagiye mu ziko ntabwo ubanza gutekereza ngo harya ikirenge nzagikure mu ryari. Kwicuza ntawe ubishyira mu cyumweru gitaha, kugira ngo ntiwabwira umuntu ngo nzagukunda mu mwaka ukurikiye utaha. Yaje atubwira gusenga ni ukubanira jambo nk'uko nawe babaye. Gusenga nta buryarya cyane cyane. Dushobora gusengana uburyarya, dushobora kuva iyo twaturutse hose wenda twanaje n'amaguru, ariko twibwira ko Imana twaje kuyikopa ngo nayo izatwishyura iki n'iki, tutagamije guhuza umutima wayo n'uwacu. Akatwibutsa ko kubaho atari ukuba mu mudendezo gusa, atari ukwishima, atari ugutungwa n'ibituryoheye gusa, ko kubabara biri mu bidusukura ndetse no mu bidukuza, tukarushaho kubanira jambo nk'uko yamubaniye na n'ubu. Kandi Bikira Mariya nyina wa jambo yaje kutwiyereka ngo twumve ko jambo w'Imana atari umugani cyangwa ibitekerezo by'abahanga gusa, ko ahubwo ari kwa kuri kw'Imana, kwa kuri kw'Imana utari kwa kundi kw'abahanga bavuga ngo adequatio rei et intellectus. Ukuri kw'Imana na Yesu atiriwe asubiza Pilato kuko ahari atari kubyumva. Ukuri nyakuri ni uko Imana idukunda, yadukunze idukunze. Koko Imana yakunze isi cyane kugira aho itanga umwana wayo jambo ngo umwemera wese atazacibwa ahubwo azabeho. Bavandimwe, iyo tuvuze Bikira Mariya nyina wa jambo, jambo wigize umuntu, nagira ngo muri uyu mwaka abepiskopi bacu banaturarikiye kwitegura neza rya koraniro ry'Ukarisitiya, twibuka rya yobera, rya banga rifatika ry'urukundo Yesu atwihamo kandi akatwiyerekamo. Twibuke ko Bikira Mariya afitanye isano ikomeye n'Ukarisitiya duhabwa. Ukarisitiya ni umubiri wa Yesu. Jambo w'Imana atarigira umuntu nta mubiri yari afite nyine. Umubiri yigize umuntu, umubiri yawuhawe na Bikira Mariya. La dimension mariale de l'Eucharistie. Ndi nyina wa jambo, Bikira Mariya nyina wa jambo. Aratwibutsa ko iyo tumwumvise, nanone nk'uko nabikomojeho, ntitumere nka wa mwana bere ku kwezi akirebera urutoki gusa. Iyo tumwumvise tukarangamira jambo, tumubanira natwe nk'uko yamubaniye kandi akitubaniye, maze akadushoborera byose, akagorora imigambi yacu, imigambi rimwe na rimwe igarukira hafi. Ubushake bwacu akenshi buduhitiramo ibidushimisha ariko bitadukiza,
ahubwo bikadusiga moya mu ntoki kugira kuri Bikira Mariya turangamiye ijambo abereye nyina, biduha gushyira imigambi yacu yose mu mugambi mugari w'Imana idukiza, ikiza n'abandi, maze icyo jambo atubwiye cyose twakwemera kugikora, ibyara amapfundo mu buzima bwacu, yewe n'ibyari ico tumweretse bigahinduka inzira y'umukiro, bigahinduka umukiro ubwawo. Noneho kwakira nyina wa jambo iwacu nk'uko wa mwigishwa yamwakiriye munsi y'umusaraba, bikaba mu by'ukuri kwibikaho ibanga rya jambo wigize umuntu, ubuzima bwe n'ububasha bwe, ineza n'ukuri. Nk'uko nababwiye mu ntangiriro tuza hano i Kibeho, icyo gihe kuri 81 amabonekerwa atangira, nari umufaratiri maze nk'imyaka 3 ngira ngo hari haciye imyaka 4 umubyeyi Bikira Mariya anyiciye ijisho ubwo nigaga mu seminari nto. Twari mu gitaramo cy'isengesho, nza kumva nshyugunga gufata inanga yari hafi aho ya gitari, ndacuranga ngira ngo mu ndirimbo nahimbye niwe wenyine nacuranze, ndayitangaza ntaho nabanje kuyitegura ngo nyandike. Indirimbo yasakaye cyane hano i Kibeho, nanjye birankumbura, iyitwa Umwamikazi w'isi n'ijuru. Nahimbye ngira ngo nari ntaruzuza neza imyaka 20, ariko mu by'ukuri sinjye wayihimbye. Ngira n'impaka z'umwe mu banderaga avuga ati, kuvuga ngo tumufashe gukiza isi, hari aho Imana inaniwe gukiza yonyine. Upfa gusobanura uko nabyumvise, nti Yezu atora intumwa yari ananiwe kwigerera hose, ntabwo tumufasha kuko abinaniwe, nuko yahisemo ko akiza abandi atwifashishije, ariko natwe twakwemera kugendana nawe n'ahatwicaga ubwacu mu byo duhitamo, hagahinduka umukiro wacu n'uw'isi yose. Twakire rero nyina wa jambo iwacu nka wa mwigishwa munsi y'umusaraba. Turaba twakiriye jambo, ububasha bwe budukiza, buturemarema, nako buturema, butuvana mu mva, maze tukabaho tubayeho. Umufite aba afite byose. Kugira byose si ugutunga ibibaho byose, nta n'ubitunga ubaho ku isi, ariko ufite jambo na nyina ntacyo yumva abuze, niyo nta mutungo ugaragara yaba afite. Kuko ufite byose, twongere twese hamwe, kuko ufite byose, kuko ufite amahoro, kuko ufite urukundo, Mariya. Kristu Yezu akuzwe. Muragahorana nyina wa jambo, muragahorana jambo wigize umuntu akabana natwe.